ese ibintu uri kumbwira ubukomeje cyangwa urana ndi gukina nazindutse kino nuzi ko utinda ku bintu byarangiye ibintu bidashoboka ngiye ndubatse I'm married warakoze kubaka kwabo ntabwo nabibwiye umutima wanjye ngo byakire kandi urabizi pe kera nagukundaga cyane sinekeza rero ko wumva ko ngiye byahinduka kubera ko nimba ari ibyo bintu wampamagare ngiye kugenda kuko uri kumbwira ubusa ntabwo byashoboka byaba ubusa mu matwi yawe uko bizagenda kose ndacyagukunda nta nubwo mbashije kubwira umutima wanjye ko byahinduka nusura urakunda umuntu utagukunda bibaho ese eka nkubwiza ukuri diva kuba uri hano ntabwo ari impuhwe cyangwa iki kubera mwene wanyu ariko ntabwo uzahora hano uzagenda niko bitekereza nimba unafite umugambi wo kunsenyera there you wrong very wrong uribeshya cyane ntabwo bizagenda nk'uko bitekereza rero warananye umugore urarutwumva se urara ese ubundi urakora iki hano mu by'ukuri oya mbwiza ukuri urakora iki hano uri kumara iki hano nashakaga kukurira nari ngukumbuye mwibutsa ko nakwemerera nahinduka mwibutsa ko ntazigera na gato basi nkuraho n'akantu na gato kurwo mukunda sorry for that rero icyo nagushakiraga ugira umunsi mwiza ntureba reka mbwiza ukuri wicare ubitekerezeho witekerezeho nawe ibintu urimo ntabwo bishoboka nitekerejeho byaranze kandi unatekereze kuva muri iyi nzu kuko maze kukurambira naje ibyo bimenye nese Teta ibintu bimaze igihe kingana gute ko James ntabyo yambwiye nubwo wenda ntamaze igihe kinini nje ariko ntekereza ko akaba yarabimbwiye cyane yagabanyura mwanze nakubeshye wese kugiye gushira Jesus ese ngiye ko nagushuje singiye ikintu numva nibyo ndi kukubwira musaza wawe yarahindutse pe yarahindutse cyane ariko James aragukunda njye nta ndi kubaza ikibazo hano kiri Adeline nawe urabizi abagabo iyo bamaze kubyara bamaze guta agaciro imbere yabo so ndatekereza ko ashobora kuba yabonye nk'agakobwa maybe kari kumwica mu mutwe ariko bitekereza ko Teta none se uhamagaye pasiteri maze iminsi atari mu Rwanda ntabwo nzi niba yaraje cyangwa ataraje gusa igihe yambwiye azamara ntabwo kirashira shaka rero ufata ibihe nawe ubwawe usenga wisengera ariko njyewe ndumva ibintu James atabikora pe shana nasenze ufata amasengesho byiza nka minsi 3 anyway ntabwo nigeze niyiriza kuko nawe urumva kwiyiriza bonsa ntabwo biragoye ariko nyine ndasenga ko nshoboye ndaza kuza kuganiriza James numve nyine yego mbarumva bicanze yese sinzi icyo nabivuga nuko nta kintu ndi kumva ntamenya ndi kumva ari guhumura neza nta kintu wakumva nta kintu gihari ni wenyine ubyumva cause niba yabonye bahumura neza nabuzwa n'ikibazo wibitekereza muri iyo sansi ntabwo ariko bimeze nibaza ko hari n'ikindi kibazo tugomba gusenga ariko nandaza kumuganiriza hanyuma se w'amakuru ubu ni neza natangiye kumenyera ahantu nagiye gukorera bisa rimwe biragenda none bizakunda ndabona bazafatisha ibyo ari byose sha ko ntanahagera se nyine nanjye mba numva mfite ikibazo kujya ahantu nkavuga sinagira undi muntu umbwira ko nuka oya nawe mbona nta kibazo ufite
Ako se umuryango muhora n'abashitsi iki utajya mu James umeze neza. Umeze neza. Ya meze neza Tifa. Wiri gute se? Sava. Umeze neza. Ya meze neza. Umuyaga. Kwabaye keza cyane. Tifa no, look at me. Kwabaye keza cyane. Nuje kuruhuka. Nduhuke. Oya yinda nduhuka setu. Sheri bite? Bite byawe? Sheri. Ya nyine namubazaga impamvu umuryango muhora mukinguye mujye mukinga sibyo? Nibyo yambazaga. Diva. Wakoze ku. But you forget, you know? Forget what? Sheri, what happened? Ako, Sherry, please. Ibintu bizashira ryari. What is wrong with you? Impumuro nakubwiye njye kukuvuza bimeze bite? James. Look at your sister. No way. Wasi. She's smelling good, she's beautiful. Wagiye umwigiraho basi. Okay. Sherry ntago nasinze kuko ntago twasangiye. And I'm not stupid. Understand? Impumuro yawe no. Enough is enough. Niba No, don't touch me. Ninge wizanye ninkoraho. Ikintu wambwiriye mukuru wawe. No, listen. Mbwira mukuru afite iki kibazo. Wena kujya wumva impumuro yiwe. She smell like an animal, she smell like I don't know. No, don't touch me. Icyumba cyanjye ndakizi, please. Ahubwo nsubiza. Reba ukuntu usigaye wambaye. Se ujye umenya ko uri umugore w'umugabo wowe. Usigaye wiyambika nk'ishinzi. Usigaye inyuma mbimenye. Wowe wazanga ujya none kuguhaha wambaye kuri twa dusore tu mu muhanda. What is wrong with you? Shirora naniwe. Okay? Please. Ninge winanije nta muntu wananije. Okay. Ariko icyo kintu ukigeho. I'm going to the understand? Ndarara mu cyumba cy'abashitsi. Twigenderera atagakobwa cyiza. Aho yenda ndeba. Diva. Yara diva yabaye mwiza ushatse wawe wakwisubira wa mugore.
Diva. Diva. Ese ubwo ntabwo uri kunyumva? Umva nzanira amazi ahangaha uzana nakubwira. Nzanira amazi uzana tuganire. Ese no mu rugo wambaye watebeje ubugiye he? Harana nje kujya mu mwanya. Nicyo nshakira gusa. Cyangwa bakubwiye ko uri keza ntane nawe utangiye kugira keza koko. Mbwira usobanuro bw'ukuntu umuntu yigira mwiza. Uri mwiza bari mwiza. Ntago babyigira. Kuri kumbwira nabi se. Gusa mbwe nabi. Wababaye? Wapfushye? Ego ko abantu bacyafite akazi karekare. Turugendo rero n'ubukira akazwa n'utuntu turi turi simple pe. Uruvuga ko ndi umugore muri uru rugo. Ibyo ni byo uri kunyikoraho. Ntago nagufuhiye, ntabwo narakaye ahubwo. Nizere ko ibintu bya nimugoroba tigeze utekereza ko biri seri cyangwa byaba seri. Nta kintu. Nizere ko nawe wabonye ko urana ubusize. Yego nako biri. You know? So Sheri umugabo wanje hano ngo zambabarire ntituzashwanira umugabo sibyo? Hari ikintu twashwanyeho. Si yaje yanywe inzoga agacaho. Ya wabonye ko yanyweye. None se ninge wasinze ko numva ahubwo none inzoga zivanye ku mugabo akazishira. Urumva ari nge udasobanukiwe icyabaye. Sibwo hakabaye uri kuburana nanjye gutyo. Ahubwo sindi kuburana ahubwo ni wowe. Uri kunyibutsa ibintu twarebanye twebwe. Nagira nkwibutse rero yuko urana umugabo wanjye nyine yari yasinze. N'undi munsi atazaza ntahari yivugishwa biriya. Sibyo? Ukagusha ukemera. None se urumva antrutse sinjye waba wasinze. Ubwo ntuzasinde ntuzamwigane kuko ntabwo bikunda sibyo mbabarira kandi urabizi umuryango ntuzasenywe n'umugabo ibyo nshaka kubwira ikindi maze iminsi mbanarega ubu wambara bidasanzwe mu rugo nyine ni mu rugo ugomba kwambara nzakugurira imyenda yo mu rugo urambona nambaye ibintu by'ubusa oya ntago ari ubusa ahubwo ugomba nyine kwambara imyenda yo mu rugo ariko ikosa ni iryanjye ntago ndagushopinga imyenda yo mu rugo ndayigushakira vuba ibintu byo kwirirwa witatu makeup twato na hato nabyo bigabanye Sheri none se kwisiga maquillage zanjye zihurira n'urugo rwawe chakurana ariko kuki ubumva waburana nanjye kuko werega ibyo ni private life yanjye it's okay ubwo nuko nyine genda mu gikoni uri amazi nari nsizeho okay Hora mwana utangiye kumburanya kuriya sawa tuzasubira ubutaha Diva wiriwe. Wiriwe. Meze neza. Meze neza. Bite se wowe? Se wagiraga kunyira kaburi. Ese ntabwo ushaka kunsuhuza utamubereye. Nose bigutwara iki? Ese mu biki? Ese wagiye wumva ko ngukunda. Diva iyi mikino narakubwiye ko bidashoboka. Ibintu uri kunkinira ko nibiki? Wazabiretse ko ntaho bizakugeza. Bizagenda ko ariko kose tuzabana. Kubana nande?
hakubanza ufite n'ikibazo mu mutwe ubu wishizemo ko tuzabana niko bizagira kandi gerageza ibyo don't touch me please se kuki wundi ugiye utankunda kuki waba warahindutse bene aka kageni hasi ufite ikihe kibazo wa mukobwa nzakwirukana muri urugo nibyo ushaka ye n'ikindi utazi rero yemaze kukurambirwa izi filime w'unkinira iwanjye please don't touch me ariko se bite byawe wowe ariko ubundi reka nkoze ujye wibuka ibyanjye nawe bya kera ujye utekereza na gato ndamutse mbibwiye Teta reka nkubwire mudatandukanye icyizere burundu cyayoyoka rero ibyo wigira byose tuza tubane neza muri iyi nzu cyangwa ubundi ngusharirire noneho bikurenge akubundi irigurirwa unyiyaka tuza none se James tuza baba rero nyumve ni yihe nyungu ufite ku bintu bidashoboka ni wowe nshaka ushobora no kubaha umuntu wubatse ni wowe nshaka nutaba inyungu turaguhuga twese ese ne ku ngufu hasi no hejuru none ko udashaka ku neza bizabaho kuna urumva kunsenyera ari byo byiza ari byo ushaka byakumarira iki none se ngiye kwica umutima wanjye bikumarira iki nose nubimubwira sinkwemera byo birabikumara oya nari tuzagombe twese ariko ugombe ubu wanjye nutawanjye okay no nushaka uzaje no mubaruzi uranyumva neza erega ntago wankanga nanjye rero sibyo nanjye rero toka stupid ndamaze urasa neza asa nka biki se ndakubashye ko nkiri mugenzi wawe nibwo tunyita madamazera ndi madamu hagati ya madamazera ni umukobwa utari washaka umugabo madamu ni umugore ufite umugabo irazera iswana iki ibyo uzajya kwibaza nyogokuru wawe ni wowe ugira ufite kubisobanurira ntabwo ngiye ibyo mbizi gusa menya yuko madamu ari umuntu ufite umugabo madamazera nyine abakiri umukobwa nyine utari washakwa yego madamu kuri kunyitereshwa imitoma se bite byawe ushaka ko nsaba iki wa mwana we ese cyo mfite amatsiko yo kuzakubona nta makeup wisize nkundi buri munsi uba wisize makeup ufite ikihe kibazo iwacu ntabwo uzi muzi umeze uku nguku no mu cyaro wabyitote bitanu bose bagenda baguseka banseka se nge ninereye baranseka ndinereye ndagushutse kuri mubi kuri mwiza cyane utojuza ubwo byica uruhu bese gato utojuye ko makeup isone ko umuntu ari mubi ni ikintu umuntu aba akunda bro ukunda makeup okay reka nkubwire icyangenzaga nari mbizi rwose ntabwo wazo nyibwirishwa ukuntu ngo nabaye mwiza for free okay musi kiguzi ni iki go ahead tell me nyine mushiti wanjye urumva afite graduation kandi yarananiwe pe kandi yiga rwose nari muzi utangira kunsobanurira ibintu byinshi mbwira icyo ushaka ndabizi ko wari umuzi niba ari inshuti yawe ibyo yacimo byose mu mashuri ye ndabizi nyine ndashaka kuza abandi when tomorrow ubwo nyine ushaka kuzansiga ahangaha sigara ngiye nyine umunsi banyirukanye n'ahari ninde uzandwana ninde uzamfasha nzakuvuganira we tuzi nzakuvuganira Kesha mbona warigize brag uriya mugabo umunsi umwe mbona zanjugunya hanze akavuga ati madame sohokera mu nzu nukuri njya kugera umugabo njugunya nagenda mbere
so umushuti wawe ninde rero ko inshuti zawe nyinshi nzizi ko utari kumbwira izina rye ninde yitwa Anna ko ntamuzi ntabwo muzi yesu abarose tuzanye bose kandi aha ni i Kigali mba ngomba kumenya neza ahantu ugiye ejo batazagushimuta cyangwa bakagukora ikindi kintu mu Rwanda rw'amahoro shome Anna ko ntamuzi ngo ntabwo waba utangiye kujya mu muhungu wa mwana we kamubwiye niba gutera inda oya bayiteye ntago wayitwita cyangwa ibyare wayibyarira he none okay ngagenda ariko make sure ko daddy nyina azaza agasanga thank you sawa